Amatsi ya mbere narebye ntabwo nakundaga kujyayo narabyumvaga gutyo nkishima ngo Rayon yatsinze nkabyumva kuri radio. Match ya mbere nagiyeho ni match ntabwo nzayibagirwa. Dukina na APR, ndumva ari APR. Hasiri katawuti, tugatsinda APR, katawuti akajya imbere ya Karekezi akavugira sauti. Iyo match niyo ya mbere narebye. Ndamvuga kumbe ya Rayon iryoshye gutya. Nayifanaga nyine nyumva kuri radio ntaraza kuri match. Ya none ni hako kuva iyo myashize imyaka myinshi niba atarine n'itatu buryo nta mace rimwe irancika. Ushobora kuba ukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime.rw. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime.rw. Yesi ni halftime rero nk'ibisanzwe tuganira n'abantu batandukanye muri gahunda muri department zitandukanye zifite aho zihurira na siporo ndetse na siporo muri rusange. Uyu munsi turi kumwe n'undi muntu rero mbere y'uko atangira yibwira twe turamuzi ariko abakurikiye halftime ntabwo bamuzi ngira ngo uratangira twibwira wibwira n'abakurikiye halftime kugira ngo dukomeze. Wavutse witwa Gigi, tugira amazina yawe ari ofisiyeri. Gigi na vuti ni kwa Gigi, wenda ntwara amakamyo wenda ajya Tanzania guca nyine ibintu nk'ibyo. Nitwa Umukinnyi Sere, abanzi bakunda kwita Gigi. Ubu usanzwe tu. Usanzwe. Hanyuma bakubonye kuri kamera barakuzi cyane mu ndirimbo, ndakubona mu ndirimbo zitandukanye, amashusho y'indirimbo. Biriya ni ibintu tugire kuri karaka tukubonamo mu ndirimbo, donc bimeze gute by'uriya murimo? Ya ni akazi nyine nk'akazi nk'ibindi. Nakuze mbikunda kwa ntabwo ari ukubikora kuko ngo nshaka kubikora, narabikundaga nakuze mbikunda. Ngize n'amahirwe abampamagara bakangira icyizere nkajyamo. Watangiye indirimbo ya mbere wigiyemo nka ryari? Kuvuga ni ibintu umaze n'imyaka icumi. Indirimbo ya mbere wagiyemo se waba uyibuka? Ndatekereza amenya ariya gisa niba atari active. Yani active kuko nabo niyo ndirimbo ya mbere bari basohoye nabo. Bivuze ko umuziki ubamo unawukunze? Hanze y'umuziki rero ngiye nkunze muri stade, njya nkubona muri stade Rayon Sports cyane cyane yakinye, Amavubi yakinye. Ubwo bivuze ko na siporo uyikunda by'umwihariko football. Muri football bimeze bite? Bimeze nabi. Nawe gute? Nawe urabizi nyine bimeze nabi. Njye nkubona umuntu ukubona wambaye jezi za Rayon Sports, ahantu hose Rayon Sports, Rayon Sports. Muri bino bihe aba Rayon muri kubona gute? Ndabona ari kumwe ntabwo byoroshye sasa. Natangiye gufana Rayon Sports ndi umwana kuko nyine mu rugo ntabwo mama ntabwo yanyemeraga kujya gufana kuko njyewe na papa ngira mama. Ntabwo rero mama ibyo bintu yabikozwa, so ndumva kugira ngo njye kuri stade njya ndibuka match ya mbere narebye ntabwo nakundaga kujyayo narabyumvaga gutyo nkishima ngo Rayon yatsinze nkabyumva kuri radio. Match ya mbere nagiyeho ni match ntabwo nzayibagirwa. Dukina na APR, ndumva ari APR. Hasiri katawuti, tugatsinda APR, katawuti akajya imbere ya Karekezi akavugira sauti. Iyo match niyo ya mbere narebye. Ndamvuga kumbe ya Rayon iryoshye gutya. Nayifanaga nyine nyumva kuri radio ntaraza kuri match. Ya none ni hako kuva iyo myashize imyaka myinshi niba atarine n'itatu buryo nta mace rimwe rero irancika. Hanyuma kuba Rayon Sports wenda uyikunda igatwara ibikombe igatsinda amakipe, akenshi usanga ibikombe byinshi bifite amahirwe yo kuba yanabitwara. Mwagiye mu mikino nyafurika mwitwara neza ariko ubungubu ntabwo situasiyo imeze neza, muri kubyitwaramo gute? Abantu bafite ubwoba ko mutazagaruka ku mastade bimeze bite? Biragoye nyine turi mu bihe bibi. N'umuntu utari n'umufana wa Rayon cyangwa n'umuntu utazi iby'amamatch arabibona turi mu bihe bibi biragikomeye. Nzi ko baratangiye gucika intege
muraza gukora iki se nk'abafana nk'abafana barwanya urwego kugira ngo ikipe yongere ku murongo ni ugutegereza icyo abayobozi bazakora cyangwa none se twategereza iki ni ugutegereza iby'abayobozi kuko nibo babifite mu maboko yabo twe turi abafana turi kubibona gusa bari kuducira iki hanyuma muri Rayon Sports ntabwo uri kumbwira neza ntabwo ntabwo uri kubima neza uko mbishaka Rayon Sports uba muri fan club runaka ufana wikunda ku giti cyawe ufana ku giti cyanjye ntabwo nakubwira uburyo nkundareyo ku buryo nanjye hari igihe bindenga abantu bakudakumva ngo Rayon yarandoze sinzi nkundareyo mu buryo burenze nta fan club mbamo nta nubwo nshaka kuyibamo ku giti cyanjye niba ari ukwishyura nzajya nishyura nze ndebe match nk'uko bisanzwe nyine mwatumye ibyo kuvuga ngo fan club ntabwo nabishoboye niba ari n'inkunga wenda kuvuga ngo kwa kudinga abafana babikora ariko ntari muri fan club akenshi iyo umukobwa cyangwa se igitsina gore kigiye cyane muri siporo ma stade ni iki abenshi babihuza no kuvuga ngo wenda ashobora kuba afitemo umushiri n'ibiki n'ibiki nta mushiri w'umukinnyi wibitse ibyo ntabwo uri uwa mbere ubimbajije nk'uko nyine kuri biriya twatangire tuvuga ibyo kujya mu mavidewo abantu benshi ariko ubumenya bimaze guhinduka abantu benshi bibwiraga ko kujya muri videwo umukobwa wagiye muri iyo videwo aba ari ikirara swati niba atari ikirara yavuyemo ashobora kuba yararanye n'uwo muhanzi bumvaga bidashoboka ngiye rero fana rero nta kintu na kimwe gikurikiyeho nta musheri ngiramo ntawe ni njyewe Gigi ufana rero gusa abantu babimenye ko nta musheri ufite muri rero okay hari umwaka ushize 2018 2019 hari amakuru yigeze kujya hanze kuri za social media avuga ko wa muzungu wari urimo da Silva mwari mumeranye neza maze byapfuye kwizana buriya biriya bintu nanjye nabonye bizi nabibonaga abantu babipositinga abantu bakabinyuze ntabwo sinzi ahantu babikuye njyewe uriya namubonaga kuriya kuri match yavuye mu Rwanda mutanavuganye face to face nta nubwo nari nzi n'ikirimo avuga by the way ukeka ko byavuye ntabwo ndetse ntabwo nabuze abantu kuvuga sinzi nanjye ahantu byavuye narabibonye birantungura abantu bakabimbaza mba nshaka no guhagarika kujya nza no kuma match nakongera badavuga oya niba nza kuri match ntihishe niba bambona ubwo bafite impamvu babivuze buriya ntabwo nabyitaye gusa nari nababwiye ngo muzategereze muzabona kuri ndakeka kuri barakubonye kubera igende niko kuri kubera igende warabakize ukuri kubakuraza hanyuma muri uko ndacyakomeza kuri icyo kibazo cyo kugira network mu makipe cyangwa se n'abakinnyi b'umupira hari ifoto yigeze kujya hanze nayibonye abantu bayipositinga icyo gihe amavubi yari yakinnye hari umusore muri kumwe wari wambaye jezi y'u Rwanda yakinaga muri Ayisi Kigali icyo gihe umunyamahanga n'uribaza n'umunyakamero niba atari umunyakamero n'uribaza iriya foto yafatiwe muri stade umunyamahanga yambaye jezi y'u Rwanda nawe wambaye jezi y'u Rwanda iriya foto nawe ntabwo yavuzweho make uriya muntu ni mupanga ibiki byo kutubwira ukuntu byagenze kugira ngo wowe ufana Rayon Sports ukaba konegitiye umukinnyi wa Kigali ukamukomvenka akambara jezi y'u Rwanda mukajya muri stade ubu ni umuekisi wanjye narakundana mbese kutubwiye ko ari umuekisi gusa iby'ubushuti byo kutabitubwiye nyine tubwira tuwenda wakundanye wenda hari agiye nyine ubwo birangire arahari aracyari inaha arahari ari mu Rwanda yaragiye akega muri novembre yapfushije papa we kama nyuma muri janvier nyuma muri decembre agenda ajya gushyingura agaruka mu kwa kabiri maybe ubu arahari niko korona nayo yari ahari korona yazanye ibibazo ntabwo ariyo yagiye ko no agenda ntabwo byari bimeze neza ndibaza wenda igihe yahagereye igihe yagereye mu Rwanda ni bwo bwa mbere mwari mumenye cyangwa mwari muzanye n'umuntu atarazi ntabwo twari tuziranye ageze inaha murahuza
yaramaze igihe naha nk'amezi nibuka gusa yaramaze igihe naha hanyuma amaze kugera muri Kigali no kuza kuri stade no twamenyanye ariko afite ikibazo cy'imvune nibwo twamenyanye kuko nazaga ku mamatch bizi kiragira iba ari shampiyona nakundaga kuza kuri match nawe nkamubona yapfa ndi kiragiye twamenyanye ndumva niba mwaramenye kiragiye mugahita ubwo ko ari umuex ntabwo byatinze kitagenze neza ni ibanga ryanjye yanze kuza muri leta mbi rayo se ntabwo ngese ndi perezida ngo buhagaragaze muri rayo ya ntabwo yaje no kuzamo kuko yakundaga rayo kubera iki yabonaga abafana akishimira uburyo rayo yanteraga n'inkunga kwa kipe yawe yakinnye twatsindwa akanyihanganisha nambwa arashaka kujya kuri match tugenda umva nditi cyarayimereza akanga tujya kuri match kubera bisiko nkunda rayo naba ndi kuri match ikipe yawe igeze bagutsinze cyangwa gutyo ubwo rero abantu bagutinyaga kubera ko wari uri kumwe na yagitwa Foster Raymond Foster Raymond ubwo abantu wenda bagutinyaga bavuga bati wenda tutarusenya uburi furi noneho bakigaragaza gute buhe buryo buhe buryo oya ntabwo uri mfite umukopi buri tacho di nta muntu ntabwo nkorwa ni umusportif nawe oya nese ni uri proudie wa mutubwi cyane nawe kuko bitewe na sekirite nzamuvuga ikindi gihe cyane ni ukugira wa muntu ugica isoko oya nzabanza mbimubaze ntabwo akunda ibintu biri public ntabwo abikunda ya arazwi ariko ntabwo nyine aba abishaka cyane arazwi ariko nawe urazwi hari raporo yewe ase nka kuriya nk'ubu ngubu abantu bose baba bakuze aba kubona mu ndirimbo aba mwakoranye ahantu hatandukanye mujya muri shooting n'ibiki aba mwabyiranye n'iki ni gute umuntu amanajinga kuko twese turabizi ni gute umanajinga wenda nimero z'abagabo cyangwa abasore bakwandikira bakubwira ati bimeze ubimanajinga ute mbese ibyo rero si ibintu byoroshye gusubiza mesaje ariko si ni ibintu byoroshye tuvuge urugero abantu icumi guhera mu gitondo cyangwa se nimugoroba umuntu afashe umwanya kuko buriya guteritaro bisaba nyine imbaraga gufatiraho ukavuga uti njyewe uyu mugoroba agomba kumpa igisubizo bikomeye oya hari n'umuntu ukubwira ati Gigi ngenda kwishimira ya uri sociable numva naganira nawe twaba inshuti wenda twasangira abenshi ntabwo ari uko baza bavuga ngo gukunda abagukunze nyine bisanzwe bya bindi bisanzwe ubwo bivuze ko abantu bose bashobora kuganiriza umuntu baba batamutereta utazi atereta ukaba afite ikibazo hari uza atereta akakubwiza ukuri hari n'uza avuga ati Gigi njyewe wenda ngo mbona kuri match tujuru nakwikundiye ukuntu uri umufana wa Rayon kwa si byo narakwikundiye ibyo gusa ukibena inshuti bibi nari n'ukubwira ati njye nagukunze twaganira waganira nawe wenda akakubwira ati nta mukopine mfite twakundana gutyo nyine biba bitandukanye hanyuma wenda dusoza ngira icyo tubwira ku bijyanye n'ibihe Rayon Sports irimo icyo wabwira abafana bagenzi bawe cyangwa se abakunzi ba Rayon Sports muri rusange kuko hari abenshi bamaze kwiheba nawe uravuze ngo nanjye ndimo njyewe nihebye umunsi mu gitondo sadamu kubera hari ukuntu mbyuka nkasoma amakuru ibya Rayon bikavugwa wenda ngo hari ibyo mujya mbona ngo mu nda y'isi nkabyirengagiza wenda nkafata nk'umuntu w'umushitoni nkamubaza se ibi biri kuvugwa n'ibyo akamaka n'ibyo ariko mberutse niba ejo ndakeka ari ejo mbona Fabrice yasezeye bimora ahantu kuko Fabrice nawe aradutengushye ariko nawe ntabwo ari we nabanje kubona avuga ati sinava mu kipe yanjye ibyo ndabibona nyuma mu gitondo mbyutse mbona ngo bizimana Yannick ngo nawe ngo ari muri ape icyo cyambabaje cyane nawe uri ku cyufu byababaje nyine kuba yadukwepye urumva kandi ikindi sadate yavugaga ko ashaka abandi akeye kuri atari umuntu mukuru nawe n'umwana oke ni umwana rero sadate sinzi ahantu Rayon iri kuganisha ibi bintu biri kumbabaza cyane ntabwo wabyumva uburyo biri kumbabaza none ibyo bikomere uzabikizwa nanjye njyemo nyikinire simfanze njyemo nigaragaze
cyasi sinzi gusa iyo ahantu yo kugana hari abantu ndabyutse mpostinga mu gitondo abantu kambwira ati reyo nago ijya yiburira ibiki ya nago reyo yiburira ariko guse gutiti buri none se turi mu bihe bibi abakinyi badushizeho wa mugari wa audio nuvishije ya bizimana bari abana bazaza batsinde apel bari abana bazatsinda mukura ushobora kubaka nyine ikindi none se turi kumva okay rero ngo tuzadufanira kuri radio ndumva ariko bizajya bigenda kipe mushobora kuvuga mu kiyo ndareka abo ngaka dufite tubareke twubake ikipe cyashya wenda twihangane imyaka n'itatu sinjya ninjira mu bintu bya politike cyane sinjya ninjira mu bintu guri niyo mpamvu nanze no kujya muri fan club ko fan club mushobora guhura n'abantu wenda sometimes tukugize umuyobozi n'ibiki narabyirinze ariko sinzi icyo Sadat agamije kuri we nka perezida sinzi ikintu agamije wenda afite impamvu ari gukora ibi ngibi wenda ejo ntabwo nari ndimo urumva wenda ejo Sadat ashobora kuvuga ati katuzanira umukinnyi wo hanze agakora ibiki simbizi wenda bizaba byiza ejo ntabyo nzi impamvu mvuga ngo sinjya nivanga mu bintu by'ubuyobozi umva nkubwire kwa kundi umuntu ushyiramo akabaraga kagiye uzagarurwa n'iki se uvuga ati wenda abakinnyi bo kugenda baragiye ikibazo kugaruka ikizakurema agati ukavuga uti kino noneho ndagarutse ntabwo mbizi niba nahagarika kuza gufana rero kuko ndayikunda ariko nanone simbizi niba nzagaruka gufana rero kuko abantu badushyizeho abakinnyi badushyizeho mbese amakipe yose uko aguze abakinnyi twe tuzagura abahe ko dutegereza wenda nande tuvuga ngo twaguze urirega ahubwo kugira ngo bagure avamo sinzi amaherezo nyine gusa imana n'amasengesho ubona iki Sadat yakora cyangwa se bayobozi bayo bakora ugahita wumva ko wenda ubabariye burundu bagarure se manzi tije manzi nayo kuvuga iyo uvuga basi nka anje anje yarakinaga anje njye namukundaga yakinaga neza anje yakinaga neza sinzi ubungubu nambajije mu mwanya wa kangahe ngo ibiki ntabwo nabishobora ariko anje yaratwitangiraga cyane kuvuga ngo kugarura ngo ya gusa umuntu wagiye nkababara cyane kimenye narababaye umva narababaye ushobora kubyumva ubundi sinyangira umukinnyi ngiye nkunda ngo mvuge ngo nkunda umukinnyi bose nyine mbafata kimwe nk'abakina ikipe yanjye ko kimenye namukundaga cyane ariko namukunze aje muri reyo naramufana nabwo kumukunda ngo biri kumufana cyane ariko agiye nicyo kintu cyankozeho mpita mbona n'ubundi nta handi dusigaye ariko mazima ko arahari azarijyamo yabahaye n'igikombe none se ubundi niba yarakiduhaye ndabyumva ko yakiduhaye na jenerali ariko yaragiye na bakame yaragiye kimenye rero se ahari mazima ko yakinaga kangahe ubwo bivuze ko mu rwanda naho ni umunyezamu usigaye ubona ukwiyereye oya arahari njye nkubwiye ubona afanaga nari umufana we noneho biba bakarusho akina n'ikipe yanjye avuyemo byaramumbabaje cyane none ubwo biraza kugenda gute kuri wowe kurababaye Sadat nabyumve ko atubabaje afite imipango ye wenda ariko abyumve ko sinjye njyenyine wenda n'injye ubashije kuvuga benshi hari abantu bakunda reyo ku mutima hari n'abandi bakunda reyo tujye kureba ibyishyu twifanire turebe ariko njyewe nkunda reyo kandi mfite n'abandi nzi n'abandi bantu bakunda reyo nk'ukuntu uyikunda so ndabona uko badashoboye kuvuga ko barababaye mugiye kwiterateranya mu bantu uzi maze gukora iki itsinda mwigaragambya ntabwo twakwigaragambya gusa sadasi zishyira nakubwire birarenze gusa irababaje nk'ikipe nk'iri ikunzwe kandi nk'uko ariko ibibazo bibaho no mu buzima busanzwe hari igihe umuntu ahura n'ibibazo ariko nyuma akabivamo kuki wenda tutabihuza n'ubuzima busanzwe uzi bino bintu ino korona itangira barabivugaga ngo Rayon Sports izaguzaguza ngo agera muri black ubu nibwo nabyemeye twagiye hasi ndi kubibona gusa imana nayo idufashe tujya tuvuga ngo reyo ni ikipe y'imana nayo idufashe njye nta kindi njyewe nabishyize mu maboko y'imana sinavuga kuko sindi umuyobozi sinagura abakinnyi nta bushobozi mfite imana yonyine niyo izabikora nawe ukayisengera fo hanyuma wenda hari mu bintu twavuze hari icyo wenda wumva twasimbuze cyangwa twakuniga nk'ijambo se ngo ugire icyo tubwira nawe nk'umuntu
umu sportif. Oya nacho. Nacho. Tawashibira gusa. Buri tayi giye guta kunywa amazi kugira ngo agahinde kutakamanu. Ya kashize ahubwo njewe nari twandikira abantu baze ko abantu bari so mufana wari. Abantu bambwira ngo ikipe yawe iraguye ngizire muri bamba barire rwose nibo bandi gusaba imbabazi. Bari kunkomeretsa umutima cyangwa barashaka ko mbabwira nabi. Bamba bari maze kubroka abantu benshi. Bashaka kurutira. Ntabwo byakuda. Urumva abantu bambwira ngo ikipe yawe iraguye ngo twarakubwiraga ngo ibikingo wari warayobye. Ntabwo mbashaka. Bicara bizi ko amagambo bagomba kuyagara. Bari kumwe kandi bagatuma mbanga bo cyane. Ndatugushimiye. Ehe, ndashimiye.